Exactly, mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yagaragaje ko ibihugu by'u Rwanda na Madagascar bihuriye kuri byinshi birimo kuba iterambere ryabyo ryubakiye ku bucuruzi n'ishoramari, ari nayo mpamvu ubufatanye bwabyo ari ingenzi mu guteza imbere abaturage babyo. Bamwe mu baturage batuye mu tugari dutandukanye tw'umurenge wa Nyundo wo mu karere ka Rubavu baratabaza nyuma y'aho bimwe umuriro w'amashanyarazi. Nyuma bari gucana twe tutaracana, ibiti biri kuborera mu nduza aho babishingiye. Sinzi ukundi rero mu kutuvuganira. Yabakoze byarafinda byo twabonye. Ariko ngiyeyo nitwa Nyirashavuro Rase. Ikibazo dufite hano n'abawufite bitwa ngo barawufite usanga ntawo. Mu murenge wa Jabana akagari ka Kamatamu mu rucyaro rwo kuri wa mbere, umugabo yaketsweho kuba yivuganye umugore we ngo amoneze. Muganga ya haje abaganga babiri, umwe amukora habona ntahumeka azana tensiometre aramupima asanga umuntu umwuka amushizemo. Katwe kazi makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnio Nkuru Vehira Dukunda na wari kumwe na Ferdinand na kumuhanga bw'ibyuma aho mbibutsa ko amakuru ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye. Reka tuyahere kuri Perezida wa Madagascar uri mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda, aho yavuze ko u Rwanda hari igihugu ntangarugero cyane cyane mu iterambere muri Afurika. Ni mu gihe Perezida Kagame yavuze ko u Rwanda rwiteguye kubyaza umusaruro amahirwe y'ishoramari hagati ya Madagascar ndetse n'u Rwanda nyuma y'amasezerano y'ubufatanye atandukanye yasinywe hagati y'ibihugu byombi. Ibarushimuhe bihuki Kevin Christian. Umukuru w'igihugu yabivuze ubwo yari yakiriye mugenzi wa Madagascar Andre Nirina na Joelina uri Kigali mu ruzinduko rw'akazi. Perezida Kagame yavuze ko we na mugenzi wa Madagascar bahiruka kugirana ibiganiro byavuyemo isinywa ry'amasezerano ndetse n'intambwe nshya mu bufatanye bw'ibihugu byombi, ndetse ku Rwanda rwiteguye kubyaza umusaruro amahirwe y'ishoramari ryakorerwa hagati y'ibi bihugu. Rwanda stands ready to explore opportunities in different sectors. U Rwanda rwiteguye kubyaza umusaruro amahirwe y'ishoramari ari mu nzego zitandukanye zirimo ubukerarugendo, ikoranabuhanga, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'ubuhinzi mu nyungu zacu twembi. Tugomba gusangiza inararibonye ndetse n'ubuhanga kandi tukigiranaho. And learn from each other's experiences. Perezida wa Madagascar Andre Nirina na Joelina yavuze ko yagiranye ibiganiro na Perezida Kagame aho basangiye ibitekerezo ku hazaza h'ibihugu byombi n'uko bashobora gufatanya mu nyungu z'iterambere ry'abaturage, ndetse ko yanyuzwe n'uburyo Perezida Kagame yabashije kongera kunga Abanyarwanda bari baranyuze mu bihe bikomeye bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ce n'est pas évident de prendre et de transformer un pays qui a été divisé. Mais le président Paul Kagame a su unifier, unir. Ntabwo byoroshye guhindura igihugu cyari cyaracitsemo ibice, ariko Perezida Kagame yabashije kunga abaturage. Uyu munsi u Rwanda ni igihugu ntangarugero mu iterambere muri Afurika, igihugu cyabashije kugera ku iterambere rigaragara mu bukungu, kurengera ibidukikije, ikoranabuhanga no guhanga ibishya. Kuza kwacu hano biramfasha gusangizanya icyo cyerekezo na gahunda mwashyizeho kugira ngo mubashe kugera kuri ibyo byose. Nous permettra de partager cette vision, les initiatives sur les initiatives mises en œuvre pour atteindre l'émergence. Ibihugu byombi byasinyanye amasezerano y'ubufatanye mu nzego zitandukanye yashyizweho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta na Minisitiri ushinzwe ikoranabuhanga n'itumanaho muri Madagascar Tahina Lafazindra Malo. Perezida Rajoelina akaba yavuze ko u Rwanda ari igihugu cyagaragaje ko byose bishoboka nyuma y'ibihe bikomeye cyanyuzemo. Madagascar emboîte ce pas avec détermination. Nous avons démarré et nous allons accélérer la croissance durable. C'est pour cette raison que je suis. Natwe iwacu muri Madagascar dushaka kujya imbere mu iterambere. Niyo mpamvu naje hano n'itsinda rinini ryo muri Madagascar ririmo abaminisitiri, abadepite ndetse n'abahagarariye bikorera. Guhanga imirimo ni ingenzi binyuze mu nzego z'abikorera, kandi amavugurura twatangiye mu gihugu cyacu by'umwihariko mu rwego rw'ubucukuzi byatangiye gutanga umusaruro, kandi twabonye ko mu Rwanda byashobotse. Sur lequel nous avons vu l'essor
du secteur aurifère du Rwanda. Mbere y'aya masezerano yasinyiwe imbere y'abakuru b'ibihugu byombi hari hasinywa andi masezerano y'ubufatanye no koroherezanya mu bijyanye n'ubucuruzi n'ishoramari ndetse n'andi y'ubufatanye hagati y'inzego z'abikorera ku mpande zombi yashyizweho umukono n'umuyobozi mukuru w'urwego rw'abikorera RDB mu Rwanda Claire Akamanzi ndetse n'umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubukungu muri Madagascar Economic Development Board of Madagascar na Kotomolala Lantosowa ndetse n'andi masezerano yasinywe hagati y'urwego rw'abikorera mu Rwanda PSF n'urwego rw'abikorera muri Madagascar ajyanye n'ubufatanye bw'impande zombi mu bijyanye n'ubucuruzi bikaba biteganijwe ko muri uru ruzinduko rwa Perezida Rajoelina na I Kigali azasura ibikorwa bitandukanye birimo n'inganda zubatswe mu cyanya cyahariwe inganda kiri Masoro mu karere ka Gasabo. Tukaba twabibutsa ko uru ruzinduko rwa Perezida Rajoelina ruje nyuma y'imyaka ine Perezida wa Repubulika y'u Rwanda avuye muri iki gihugu cya Madagascar mu mwaka w'2019. Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian, BTN TV I Kigali. Abaturage batuye ahitwa Mukamina mu murenge wa Shangi mu karere ka Nyamasheke bavuga ko basenyewe n'imiyoboro bavomagaho amazi ngo none bakaba bari kuvoma amazi mabi aho bavoma ngo amazi y'ikivu ndetse n'ibishanga. Ni inkuru yateguwe na mugenzi wacu Akimana Ernest. Aba baturage bahoranye ikigega cy'amazi ndetse n'amatiyo ku buryo ntawatereraga imicyamo ajya kuvoma amazi yo kunywa. Cyakora iyo hageze usanga amatiyo nta mipira gifite itanga amazi n'ikigega ubu cyarafunzwe. Iyo ushaka amazi yo kunywa ujya kuvoma mu kivu cyangwa mu bishanga bitandukanye, bakaba babona ko ariyo ntandaro y'indwara zirimo n'inzoka ku bana bato. Hano twavomaga ku iki kigega ariko imyaka ibiri n'amezi agera muri atanu arashize tutabona amazi, tuvoma ibishanga epfira mu mubanda amazi mabi. Nta amazi yo kunywa dufite, tutavomye igishanga tugiriye epfo ku kivu. Urabona ko harimo urugendo kwagera. Kwarashize ubwo inzoka ziratwishe. Ibyo si ibintu byo kwibazwa. Bareba dufite abana b'ingwingiri, reba nanjye nk'ubu njye mvuye guhinga ariko reba nk'aba bana ntibahinze, nta mazi yo kubamesera nayo babakarabye. Bayakure he? Nta mazi dufite. Amazi kuko dufite igihe tuvomamo hano, igihe kiragera amazi akugenda turayabura. Tumaze nk'imyaka ibiri tutabona amazi kubera impamvu z'uko imiyoboro ishobora kuba nimba ikibazo yagize nako ntabwo twari twabimenya. Noneho twari turi kubona bari gukora n'amazi bashyize imiyoboro mu midugudu yacu yambukiranya ajya ku mugera. Igihe kigeze bari kuyikora twebwe imipira ijyamo amazi hano barayitema. Aba baturage ngo basenyewe imiyoboro bavuga ko bifuza ko bahabwa amazi bakaruka kunywa amazi mabi ubuzima bukongera bukaba buzima. Hari umuyoboro bari kudushyiriramo, dutegereje byenda ko hari amazi yazajyamo, ariko ikibazo nanone dufite amatiyo ajya mu iki kigega ureba yaracitse, ntibayashyizemo amazi n'ubundi ari kudutambuka wajya kumugera. Twebwe nta mazi dufite, turifuza ko badushyiriramo amazi hano bayafatiye ku uyu muyoboro mushya bari gushyiramo. Kuko wa mbere warananiwe amazi ntaterera ari hirya ngo agere mu iki kigega. Ubwo rero bayafatiye ku uyu muyoboro byenda yajyamo tukabona amazi hafi yacu. Batubwira ko bazaduha amazi, tuzafatira amazi ku inzira igenda kumugera. Kuko kwifuzaga nyine ko natwe nk'abaturage twatuye baduha ivomero hafi rikatwegera. Kubera mpamvu amazi tuvoma n'amazi mu gishanga. Tuvoma amazi y'igishanga cyangwa tukavoma ikivu. Kugira tugere ku kivu ni isaha n'igice. Umuyobozi w'Akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Desire arema aba baturage agatima, akabiziza ko bitarenze mu kwezi kwa cyenda bazaba bava mu mazi meza yo kunywa. Hari ibyari byagiye bihindagurika rero bitaye n'amatiyo n'ibigega bishobora kuba byarajyanaga amazi muri ako gace wavugaga ka Kamina muri Burimba, ariko turabizeza ko umushinga ugeze kugero cyiza, bigiye kwihuta kugira ngo bongere basubize mu buryo ibyo bari basa nk'aho babyayanga ko babisimbuza kugira ngo abaturage bongere abone amazi. Turabizeza ko byihuta kugira ngo bongere abone amazi, ariko ni mu rwego rwo kugira ngo n'abaturage bandi batarafite amazi bayabone. Kuko umushinga waje uje kugeza amazi muri Mugera, ariko no kongera imbaraga ku yandi matiyo y'amazi twari dufite. Proje irakomeza muri uyu mwaka, ariko twashoje umwaka ageze ku kigero cyiza, harasigaye kubaka amavomero amaze kubakwa n'ibigega byari bimaze kuzura. Ubundi ntabwo byagombye kurenza kuno kwezi kwa munani bitarangiye kugira ngo byibuze. Nubwo hasigara akora imirimo imwe n'imwe, ariko ibigomba gusubizwa mu buryo bimaze gusubizwa mu buryo kugira ngo abaturage babone amazi. Gahunda ya Leta iteganya ko muri 2024 Abanyarwanda bazaba bagerwaho n'amazi meza 100%. Cyakora haracyagaragara abaturage bakivoma amazi mabi arimo n'ay'ikivu. Akimana Ernest, BTN TV, Mukamina mu karere ka Nyamasheke.
mu baturage batuye mu tugari dutandukanye two mu murenge wa Nyundo ho mu karere ka Rubavu baratabaza ngo nyuma yaho rega ibijeje ko igiye kubagezaho umuriro w'amashanyarazi ngo nyamara amaso yaheze mu kirere. Ndahiro Valence Papi. N'abaturage batuye mu bice bitandukanye bigize umurenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu bavuga ko bahangayikijwe n'uko bijejwe ko bagiye kugezwaho umuriro w'amashanyarazi ngo bakabyinira ku rukoma ngo ariko hagashingwa amapoto umuriro bakawutegereza amaso agahera mu kirere. Ababonye umuriro w'amashanyarazi nabo bavuga ko uyu muriro ntacyo bamariye ngo kubera yuko uyu muriro udashobora no kuwucomekaho na telefone ngendanwa. Rege yavuze yuko mu kwa mbere tuzaba twarabonye amashanyarazi ariko harimo abari gucana twe tutaracana ibiti biri kuborera mu nduza aho babishingiye. Sinzi ukundi rero mu kutuvuganira yarakoze byarafindaye twabonye ariko ngiyeyo nitwa Nyirashavuro Rase. Ikibazo dufite hano n'abawufite bitwa ngo barawufite usanga ntawo kuko usanga iyo bigeze masaha y'umugoroba abantu abari ngibishishimuriza gusa ugasanga n'umuriro dufite wenda twasaba ngo muri bareba ukuntu badufasha tukabona umuriro kuko kano gace katera imbere kose aho kava kakagera usanga nta muriro dufite n'abitwa ngo barawufite usanga kwaka ni mugoroba atashiraho na radio cyo kino mudukore ubuvugizi byaba byiza kurushaho wende umuriro ukiyongera. Bashinze ibiti gusa bimaze amezi yagera mu 10 batwizeza ko bagiye gukora umuriro ariko byaranze ingaruka byatugizeho urabona iyo bacukuye ibiti twebwe twiteguye ko tugiye kubona umuriro ubwo icyizere twari dufite kiragabanuka kubera ko nubundi baba bameze nk'abatubeshye. Twizeye umuriro ko tuzawubona ariko aya masaha ntabwo uri kuboneka hari kujya haza ibishashi gusa niba unaje ukamara nk'iminota 10 indi minota ukagenda. Kuri iki kibazo tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyundo Nyiransengiyumva Monique yadutangaje ko ari mushya muri uyu murenge ngo ariko agiye gukurikirana iby'iki kibazo. Ngo sindi mushya mazemo nk'iminsi ngahe iyo mpamvu buriya uranyihangana hari imanza nshaka mbakumbone ngo uhereze inkuru ifatika. Buriya ndi mu murenge kuva kuwa gatatu ubwo byansaba kubanza nanjye kubaza ngo amenye imiterere y'ikibazo kugira ngo ikamane nshaka amakuru menye niba ari muri iyo porogaramu ngo ari bashinze amafoto hanyuma kandi ibikoresho by'ubuzima bisa n'ibihagaze ariko ubu ngubu hari batwijeje yuko ibikoresho byatangiye kuboneka bazasubukura iyo proje. Gahunda yo gukwirakwiza amashanyarazi kuri bose iteganya ko mu mwaka w'2024 ingo zisaga 70% zizaba zifite amashanyarazi afatiye ku muyoboro rusange naho 30% zikaba zikoresha amashanyarazi adafatiye ku muyoboro rusange. Mu mpera z'umwaka w'2022 u Rwanda rwujuje 2,000,000 z'ingo zimaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi mu gihe gahunda igikomeje kugira ngo buri munyarwanda wese azabashe gucana umuriro w'amashanyarazi. BTN TV mu karere ka Rubavu Ndindahiro Valence Papi. Abaturage bagenda mu mujyi baravuga ko babangamiwe na ruhurura zo ku mihanda ngo zidatwikiriye ngo aho abantu batambuka bashobora kuzigwamo akaba ariho bahera basaba ko basanirwa izo ruhurura. Gasto Nirembera. Iki kibazo cya za ruhurura zidatwikiriye zo mu nkengero y'imihanda yo mu mujyi wa Musanze ngo ni kimwe mu bibangamira abaturage bagenda muri uyu mujyi kuko ngo kubera imiterere yazo n'uburyo ari ndende ngo zibangamira abaturage dore ko ngo hari n'abajya bazigwamo bamwe bakavunika abandi bagakomereka. Iyi ruhurura ndabona iteje ikibazo urabona ni n'icyobo kirekire n'umugenda muremure uyu usaba gutwikirwa ni ukuvuga ngo hari n'ukuntu umuntu aba ari kugenda yatirimuka gatoya kuyikanga umunyonzi akaba yakigwamo kandi gitwikiye nta mbogamizi cyateza. Impungenge ni uko habaga igihe buriya ntabwo umuntu igihe cyose aba arimo neza habaga igihe wenda umuntu yazubayemo gakeya rero ushobora kugenda wenda hari nk'ibintu urangamiye hano ni ku muhanda urabona ibintu byakurangaza ni byinshi noneho warangara ugasanga uguyemo kandi hano hantu ntagari hagufi ni harehare pe uguyemo wanakwangirika nubwo utapfa ariko wanakwangirika ukavunika bikomeye. Iyo ruhurura ukuntu mbibona
abayubatse ntago bayitwikiriye kandi n'abanyamaguru baba banyura ku ruhande ukaba wamunyura ukaba wamuhutaza kubera urugizi ruhurura ziteje impungenge aba baturage barasaba ko zatwikirwa kugira ngo zidakomeza guteza ibibazo ku bagenda muri uyu mujyi wa Musanze dore ko ngo ziramutse zitwikiriwe byatuma n'inzira zagenewe abanyamaguru zaguka bakajya bagenda bisanzuye bibaye byiza mwadukorera ubuvugizi bakahatwikira kiruhurura mwadufasha mukadukorera ubuvugizi uburyo cyatwikirwa dore ko yo tuba turi gukata n'amagare umuntu hashobora kuba mbutiyaje umuntu akaba yakuruha mu ruhurura turagira ngo mudukore ubuvugizi habe hatwikirwa ku buryo mbese hanakoregwa n'ibindi bintu tukaba hakongerwa nk'inzira y'abanyamaguru cyo twasaba nuko yatwikira nyine kugira abanyamaguru baje baranyura hejuru ya ruhurura itwikiriye nta kibazo nta kintu byaba bitwaye Umuyobozi w'akarere ka Musanze muri Janvier yavuze ko iki kibazo cya za ruhurura zidatwikiriye zo mu nkengero y'imihanda yo mu mujyi wa Musanze bagiye kukiganiraho kugira ngo zibe zatwikirwa zidakomeza guteza ibibazo abaturage yego nibyo twaranabitangiye hamwe kugira urabona nk'ari ku muhanda principal yari ari mu mujyi so ibyo twarabitwikiriye muri iyi minsi twashyizeho za ferabeto turasuta hari izindi rero zisigaye kuri imihanda igenda yubakwa urano n'izindi kuko buri muhanda buri ufite kampani yagiye iwukora ubwo iyo icyo gihe izigenda zigwamo kuko hari imwe nk'iyi NPD yakoze tutari twakira burundu tugenda dufata tubingegina tubereka aho rigore yaguyemo yamenetse noneho bakayisana so ubwo nawe ngo hayingira uzebyira aho twatangiye rero naho hasigaye naho turagenda tureba ba contractors bakoze dufatanye nabo hagende hasanwa byo biteye impungenge ariko turi kugenda tubikoraho muri ya muhanda waruhe hari hamwe atari mu byo mu mihanda karere gakurikirana gafatanya na RTDA imihanda minini aho tukavugana na RTDA tukayereka imbogamizi ubwo icyo twakora nuko naho twahagaragariza RTDA kuri uriya muhanda n'umuhanda munini noneho abateye impungenge nk'ariya tukabereka naho bagashaka uko bapfundikira mu rwego rwo kwirinda ibibazo cyangwa se impanuka zaterwa na ruhurura zo mu nkengero y'imihanda cyane cyane yo mu mujyi wa Musanze uyu muyobozi w'akarere ka Musanze yanavuze ko hafashwe ingamba ku imihanda mishyirimo gukorwa mu mujyi wa Musanze ndetse no mu nkengero zaho ruhurura zigomba kujya zihita zitwikirirwa kugira ngo hirindwe impanuka ndetse n'ibindi bibazo zishobora guteza abaturage Gaston Nirembere BTN TV Umujyi wa Kigali mu murenge wa Jabana kagari ka Kama umugabo umugore we Amonize Jahame Iradukunda Uyu ni ubusanzwe na mbere bari batabanyeho neza uyu ni we yamwisha abishaka ari abagambira icyo birebye ari guhamutunguye si byamutunguye usanzwe ariko yarasanzwe nta mahoro yamuhaga uwo mwana muto wa nyakwigendera yaje guhamagara umuturanyi wabo amusaba ko yaza akamutabara ngo dore ko mu rugo iwabo hari harimo habera imirwano ngo papa we arimo gukubita mama we uyu muturanyi yaje aje gutabara ngo asanga umugabo arimo ararira cyane yicaye ku rubaraza ariko yinjiyemo imbere asanga uyu mubyeyi witwaga Mukangarambe Eugenie ngo yamaze kwitaba Imana nk'uko uyu mugabo abitangaza ahageze rero ngeze ku muhanda hano hafi y'urugo numva umugabo ari uri gutaka arataka ariko nta ijwi rivuga yenda mu ntabare ahubwo avuga ataka nk'uwakubiswe avuga ibintu nk'ibyo ngibyo gusa hano mu gikari hano usanga yicaye hasi ngo yicaye hasi arambije neza nk'uruhinja ngeze mu nzu mutasanga harimo uyu mama deregitisi ucumbikamo hano sanga biyegamije uwo mama witabye Imana none umuhungu w'uyu mugabo umukuru atangira kumbwira ati ibi bishobora kuba bibaye ishusho ndi kuyibona ibibaye byose umugabo nibwo yumvishe utwo turamba yahise ahaguruka araza kuri rwa rugeho twari turi mu hepfo mu imbere urugi arukubita amabuye ibirahuri yabimenye uraza kubibona damu mpamagara umugabo ufite imodoka hano hafi noneho uwo mugabo ahageze mama tumushyira mu modokari kubera ko abana bavugaga bati reka agiye kwa muganga yenda yaba arimo akuka turebe ko ubuzima bwe bwarokoka noneho niko tugeze kwa muganga
muganga ya haje baganga babiri umwe mukora habona nahumeka azana tensiometre aramupima asanga umuntu umukamushizemo. Abavandimwe be ndetse n'abaturanyi ba nyakwigendera batuye muri aka kagari ka Kamatamu mu mudugudu wa Nyarukurazo mu murenge wa Jabana basaba ko uyu mugabo yahanwa by'intangarugero. Noneho rwose nk'ababibonye neza uyu mugabo nta n'ikintu natwaga nawe ariko ndabona ari we wakaboteye uyu mugore amaraso yazaye amaso ubamaye n'uyu mugabo yabishe ni kubwo umwihariko mu bijyanye n'ubutabera ni uko bishobotse nawe bamwica. Bakomeza bavuga ko kandi bari basanzwe bafitanye amakimbirane ngo dore ko uyu mugabo witwa Gasinamutumye Antere ukekwaho kuba ari we waba wiyiciye umugore we ngo yari afite n'undi mugore yacyuye ahazwi nka Ngirye. Oya n'ubusanzwe na mbere bari batabanyeho neza basanzwe nyine umugabo yari afite abandi bagore yinjiraga yari yaramushatse yaramwinjiye bamaranye n'igihe ariko noneho aka yaba yagiyeyo uyu mugore hano ntagira amahoro. TNT TV twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana gusa n'ibyadukundira mu gihe Sinamutumye bikekwa ko ari we wishe uyu mudamu we yari yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Uyu nyakwigendera asize abana batatu harimo umwe wari uri kuva kuri kaminuza yigagaho aje gushyingura mama we n'abandi basore babiri umwe kaba yararangije gukora ikizamini cya segonderi gisoza amashuri yisumbuye. Uyu nyakwigendera Ndera Mukangalambe Eugene bikekwa kwishwe n'umugabo we bavuga ko umugabo yaje kumuniga mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere ahasanga saa 8 n'igice ngo za ninjoro. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Wa Rubavu wa karere ka Rubavu baratabariza umuturage witwa Bamuye Kimaria uri kwirukanwa itungo bavuga ko turaje ngo atarubwa yaratsindiye imitungo ye ngo nyamayihaga Jacques tushime. N'abaturage bo mu kagari ka Ruko ku murenge wa Rubavu wa karere ka Rubavu batabaza umuturage witwa Bamuye Kimaria ngo uri kwirukanwa mu mitungo ye yaguze mu gihumbi kimwe 1984 bakavuga ko ngo mu bari kumunyaga imitungo ye ngo harimo n'itwa Mvugirwe Nande ngo wanayigurishije iki kibazo kikiri mu nzego z'ubuyobozi. Isambu nanyazwe iyo naguze 84 umugabo wanjye apfa 97 isambu ngomeza ndayitunga habayeho kubaruza ndabaruza ndamakimbirane gahabaye go guhagarikisha ibaruza umugabo akimara kugura n'umusaza bitaga Migabo haza umuntu umuburanye ubutaka ngo ntabwo ari ubwe n'ubwo uwo muntu ariko uwo muntu ntabwo tumuzi Maria kugeza uyu munsi akaba afite iresi yaguriyeho ubutaka bwe akaba afite n'akanyamakuru ngo umuntu wamuburanyaga ubutaka akaba yaraje gushyiramo abandi akabagurisha. Uyu rero yagiye kuregera kugira ngo bamuhindurire icyangombwa bo akagari karamurenganya kamurenganije ajuririye mu ku murenge basanga urwo rubanza rutagomba gucibwa n'umurenge bavuga ko njyanama y'umurenge izaza kugira ku kiburanwa njyanama yose y'umurenge abaturage bose muri iyo nama bemeza ko ubwo butaka umugabo w'uyu mudamu yabuguze. Bakomeza bavuga ko ngo nyuma y'aho Bamuye Kimaria ngo atsinze ubugira kenshi Mvugirwe Nande ngo ubuyobozi bwanyuranyije ibyemezo byari byafatiwe mu nteko y'abaturage ngo maze ubutaka bukandikwa kuri uyu Mvugirwe Nande. Abayobozi sinzi uko babigenjeje uwo mudamu abona icyangombwa cy'ubutaka ubwo we yaratirishije bamwandikira icyo cyangombwa uyu we agumya gutunga ubutaka azi ko icyangombwa kitarasohoka noneho abonye gitsinze agiye kubaza bamubwira ko cyasohotse kuri Mvugirwe Nande. Bakomeza bavuga ko ngo hakozwe n'iperereza ngo bagasanga Mvugirwe Nande batanamuzi mu murenge wa Rubavu habayeho n'iperereza basanga muri uyu murenge batamuzi bose basanze batamuzi noneho we yakoresheje gutirisha yatirishije icyo cyangombwa agitirisha kuko icyo gihe ibyangombwa byatangirwaga mu kagari niho byatangirwaga hari harimo ushinzwe ubutaka mu rwego rw'akagari
niwe yumvikanye nawe. Aba baturage bakomeza bavuga ko icyo bamuha iki Mariya Zira ngo ariko nta mikoro afite yo kwigura mu bayobozi ngo bamuheshe imitungo ye. Ubundi Mariya impamvu akandamizwa ubutaka bwe bakaba umwambuye yari abufite ni uko ari umukecuru nyine utagira ikintu afite. Icyo yari afite cyose cyamushize ari kuburanya ubwo ari kuburanwa ubwo butaka bwe abuburanye imyaka yagera muri 12 ari kuburanwa kugeza na n'uyu munsi. Rero yazize ko ari umukene utagira mbega hanaga yerekera utagira n'ikintu afite. Washetse kuganira na mvugirwe nande kuri iki kibazo rivya dushobokera kuko tutabashije kumubona. Nanone ku munwa wa telefone BTN TV yifuje kumenya icyo urwego rw'umuvunyi rufite mu nshingano zari kurwanya ruswa n'akarengane rubivugaho. Nibya dushobokera kuko ku munwa wa telefone umuvunyi mukuru atabashije kuboneka. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Abakora mu ruganda rutunganya inkari z'abagore batwite bakomeje gutabaza bavuga ko bafatwa nabi cyane ngo ndetse amafaranga bahabwa akaba ari make. Remy Ngabonziza. Ni abakozi basaga 30 bo muri kampani itunganya inkari z'abagore yaravuye iherereye mu cyanya cy'ingandi Masoro bakomeje gutabaza biturutse ngo ku mibereho mibi babayemo ndetse no gufatwa nabi nk'uko bamwe mu batinyutse kuba batuvugisha babidutangarije. Njewe nkora mu ruganda rw'inkari aho bitamo zavuye. Ikibazo dufite badufata nabi, ntabwo badufata nk'abakozi. Nta kontara tugira kandi umukozi aba yemerewe kontara amaze amezi atatu kuba baramaze kumwigaho. N'amafaranga nubwo wenda uba uri mu igerageza, ayo ngayo niyo mafaranga ugomba kuba wenda waguhemba, hakiyongeraho n'andi ya performance na tendensi na overtime. Overtime rero bayikuyeho. Ikindi ntabwo baduha amafaranga angana twese kandi dukora akazi kamwe. Ikindi nanone ni ku mafaranga y'imisoro dusora kandi twakenera n'umwenda w'akazi bakadukata mu mushahara wacu. Ubundi kontara ni 60,000 ku mukozi usanzwe, ku mumotari n'umushoferi ni kontara ni 50,000. Mwe mubona ari make se? Mubona ari make? Ni make cyane bitewe n'akazi dukora badukoresha. Iyo mugerageje kubibaza noneho aba bakuriye bababwira iki? Iyo tugerageje kubibaza barakubwira ngo utanyuzwa n'umushahara ni ubwa mbere ariko bibaye. Barakubwira ngo utanyuzwa n'umushahara agomba gutaha. Bigaragara ko hari ibintu bicaye hasi bakaganiraho tukabona twebwe abakozi babidutuyeho twabizi. Numva umukozi aba yemerewe konje ariko ntabwo bayiduha. Nta kintu babona rwose bagusubiza. Umushinwa arakubwira ngo uhumva atanyuzwe n'umushahara ntagenda nta kindi. Bakomeza basaba ko bakagombye kuba bahabwa amasezerano y'akazi yanditse bigakurwa kuri kontaro yo ku munwa izwi nka veribare bahawe nk'uko babidutangarije. Twebwe turasaba kontaro yanditse ufite itanditse. Niyo ngena ndi kukubwira 60,000 yo ku munwa nta kindi. Iyo hagize se nk'ukomereka mu kazi ibyo bigenda gute? Arabyimenyera kandi noneho kwa kundi umukozi arwara ntabwo bakubarira baguhemba yayandi wakoreye ntabwo baguha kuko ngo warwaye. Hari abigeze bakomerekera mu kazi kuri ubu ngubu se bo bakaba barimo baragira? Cyane hari abashoferi babiri bagiye bakora impanuka ntabwo babavuje. Ubundi bareba ikinyabiziga cyabo nta nubwo bareba umuntu. Iyo hagize umuntu ukomerekera mu kazi wandi moto ikamugusha cyangwa se imodoka bakamugonga bahita babaza ati imodoka nta kintu yabaye cyangwa moto nta kintu yabaye. Ntabwo ibintu byo kumenya umuntu umukozi wawe ntabwo wabyitaho. Ni izihe ngaruka ubona bibagiraho kuba mudafite umushahara uzwi ndetse nta na kontara y'akazi mufite? Ingaruka ni uko ushobora kwirukanwa bitunguranye ukagenda gutyo akakwirukana nk'imbwa. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twavuganye n'umwe mu bashinzwe abakozi muri kampani maze adusubiza mu magambo yagira ati kuri iki kibazo. Ayo makuru naje kuyashakira kuri tele kuko ibyo bavuga ni byiza ko atari ukuri. Uri kuri kodinga se? Yego. Rero ndahuze ndi mu nama uretse wa gasore maze guhamagara. Dusoza mwasubira amazina yanyu noneho. Kandi mwese muri Kigali. Murakoze cyane. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bashimisi mu kurikira amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ive Iradukunda ndetse na Ferdinand bari bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Naho njyewe ndi Marie Par niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.